Banyarwanda, Abanyarwandakazi kandi inshuti zacu twongeye kubasuhuza. Twongeye kubasuhuza aho muri hose, haba mu gihugu cy'u Rwanda, haba mu bihugu by'amahanga. Ndetse dusuhuje n'Abanyarwanda cyangwa se abanyamahanga baba bumva Ikinyarwanda bari mu bihugu duturanye. Ubwo ndashaka kuvuga abari mu Burundi, abari muri Congo, abari mu Buganda ndetse n'ibindi bihugu biri hafi aho ngaho mu karere bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Uyu munsi rero tugarutse muri bya biganiro byacu bisanzwe, tukaba turi mu buhamya. Tugiye gukomeza ubuhamya bwa Kapiteni Ildefonsi Nizeyimana. Iki gice akaba ari igice cya gatatu. Ndagira rero ngo manze nsuhuze mugenzi wanjye Bwana Munyankindi Tarisisi. Munyankindi, amakuru umeze neza? Muraho Bwana Boneri, amakuru ni meza, turaho tumeze neza. Ndagushuhuje rero kandi ndasuhuza n'abazakurikira Boneri TV, bazakurikira ikiganiro tugiye gukora. Ngasuhuza n'Abanyarwanda bose muri rusange. Murakoze cyane. Ahubwo tunari aho ngaho, ndagira ngo byibuze mbere y'uko tunishyira imbere y'Imana, ndagira ngo nibutse abakunzi bacu ba Boneri TV ko bakwibuka gukora subscribe ndetse banakanda kuri ka kamenyetso katubwira ko ikiganiro bagikunze, batanibagiwe gukanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro byose dukoze dushyizeho bihite bibageraho. Bwana Tarisise, mushobora kudusengera mbere y'uko dukomeza kugira ngo ibintu byacu Uwiteka akomeze atugende imbere? Murakoze. Reka dushimire Imana kuba iduhaye kano kanya, kandi tuyishyire n'imbere ibyo tugiye kuganira. Ku ijambo ryayo riravuga ngo harahirwa ukora imishinga yabanje kuyishyira imbere y'Imana, kandi akaba hazabona ishyano ukora ibyo atagishijemo umugambi w'Imana. None rero ibyo tugiye kuganira hano, reka tubishyire imbere y'Imana kugira ngo Imana ibihe umugisha, kandi ababyumva bagire icyo babikuramo, ibibabere urumuri aho kugira ngo bibabere igisitaza. Turagushimye Uwiteka Mana ikiranuka, wowe wemeye kubana natwe umunsi wose, ukaba wemeye ko tuhura kuri iyi saha kugira ngo tuganire n'ubwoko bwawe. Ikiganiro tugiye gukora sibwo bwa mbere tugikoze, uyu ni igice cya gatatu. Wabanye natwe mu gice cya mbere no mu gice cya kabiri, turakwinginze kugira ngo n'ubu ubane natwe kandi ufungure amaso yacu n'umutima wacu kugira ngo ibyo turi bwumve muri kino kiganiro tubyakire, kandi tugerageze kubibyaza umusaruro w'imbuto z'urukundo. Turakwinginze rero kugira ngo ubane natwe kandi umurikire abari bwumve n'abazumva iki kiganiro, kugira ngo amaso yabo ahumuke, abone ibyo ushaka kubereka kandi abone ibyo ushaka kubabwira muri ubu buhamya, kugira ngo ibikorwa byose bikorwa muri gahunda yo kubwira Abanyarwanda uburyo inzira yo kwibohora, bajye bibuka ko ari wowe mutware wabo kandi ko ari wowe ukemura ibibazo byose. Nuko rero bana natwe, uturinde, ubane natwe mu gihe cyose turaba imbere y'ibi byuma, kandi ufashe ubushobozi kugira ngo ibyuma turi gukoreraho bigumye kurindwa, kandi ubane natwe igihe cyose, ubane n'Abanyarwanda bose kandi ubamurikire, ubahe n'imbaraga zo gukomeza kugira ngo barusheho gushyira imbere icyabateza imbere n'icyababohora, icyabakora mu bibazo barimo, baragutumbiriye kuko ari wowe mugenga wa byose. Urakoze rero kuko wumvise isengesho ryacu, kuko munsi iyo tugusaba kandi kuri ubiduhera ubuntu, tubisabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.
Amen urakoze kandi Mana nyiringabo ntabaritwe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro kuri ibyo byose Bwana Tarisisi rero ndagira ngo maze tsuhuze abantu abakunzi bacu badukurikira bagiye bakora za commentaire ku biganiro turi gukora cyane cyane kuri ubu buhamya ndagira ngo mbabwire rwose ko gahunda yacu ari gushyira umunezero mu mutima wa buri wese uko bidushobokeye bityo rero Robonel ikagera kuri buri muntu niyo mpamvu muri za commentaire hari bamwe nabashije gusubiza hari nabandi ntasubije ariko cyangwa se tutasubije ariko mu byukuri ntabwo ari kuvuga ko nta bisubizo bihari ahubwo turagira ngo byibuze tubabwire tunabivugiye ku mugaragaro ko tutagambiriye kuvuga bimwe ngo dupfundikire ibindi ntabyo dukeneye guhisha hari abifuje kuzatanga ubuhamya busa n'ubunyuranya n'ibyo turimo tuvuga turashaka kuvuga ubuhamya bwa bunyuranye n'ubw'uyu nguyu iri defense n'izeyimana bishoboka ko wenda hari ibivugwamo bishobora kuba atari ukuri ariko twebwe ubuhamya tugiye kubukomeza igihe tuzaburangiriza tuzafungura rwose umuryango hanyuma tubahe rugari ufite icyo amuziho ufite icyo azi kubwo buhamya aze abivuge noneho ubwo nyine tuzagenda dusobanukirwa hari umuntu wanditse ngo iri defense n'Izeyimana ashobora kuba yaragize uruhare mu rupfu rwa Gicanda ndifuza ko umuntu wabitwandikiye yazaza rwose tukaganira akabidusobanurira kuko ibintu byo kuvuga umuntu agatanga amakuru adashobora kuyavugira ahagaragara ariko yayanditse uwo mucyo turashaka ko umucyo rwose wagabanuka uwo mucyo ntabwo ari umucyo wa Kinyarwanda ntabwo bisanzwe bitazaba nka bya bindi byo guhimba cyokoze watwandikiye atubwira ko yifuza ko twazaganira rwose turamutegereje tuzamuha umwanya we tuzaganira nta kibazo ariko abandi bose bandika niba babyifuza nabo bazaze rwose bavuge ikiri kuba ikibari ku mutima kugira ngo ejo hatazavugira uvuga ngo yarapfukiranwe bwana Munyankindi ibyo ngibyo byaba atari ukuri urakoze boneri ndagira ngo ngenda nange ngira icyo mbivugaho nuko ubu buhamya turi gusoma atari ubwacu ari ubuhamya bwatanzwe n'umuntu kandi nta muntu tubuza kugira icyo yabuvugaho igihe yaba afite icyabunenga gusa icyo ngewe nakwemeza ni uko yabunenga yagira gute twe nta gisubizo dufite ku byo azaba anenga icyakora tuzagerageza natwe dukore ubucukumbuzi turebe ubuhamya dufite turebe n'ubwo azaba yatanze hanyuma tuzakora ubushakashatsi niba ngombwa tuzabaza na nyir'ubwite tuzashaka uburyo bwo kumugeraho hanyuma cyangwa se tuzumva n'abandi bafite icyo babivugaho nibwo tuzagira icyo twabivugaho gusa ntabwo navuga ko hari uwuhejwe kugira icyo avuga ko ubuhamya nk'uko natwe iyo tumaze kubusoma hari igihe dushyiraho komantere komantere rero ntabwo zibujijwe icyo tudashaka ni uko hari uwaza kubeshya ariko uwaza rwose agatinyuka akaza akabyivugira ati ibi nabihagazeho yaza akabivuga bityo byakongera n'ikiganiro tukagira n'icyo twabikuramo byadufasha urumva rwose ibyo atari igitekerezo kibi ni byiza cyane kandi biratwereka ko abantu babikurikira bifite n'akamaro niba hari abantu bashobora kuvuga bati ntabwo twabishimye ntabwo ari byo kuko ni byiza wa mugani kugira ngo niba hari ikintu cy'urujijo gikurweho ni byiza cyane rwose urakoze kw'ibyo bitekerezo utanze kandi nkumva ko ari ibitekerezo by'ingirakamaro ubwo rero bwana Tarisisi nkaba nguhaye umwanya kugira ngo ukomeze kuri cya gice twari tugezeho hanyuma tukaba tubirebera hamwe ubwo reka ndebe ko ku buhanga bw'ibyuma babidushyiriraho hanyuma tugakomeza ariko mu gihe waba ugitunganya ku byuma yenda naba
nsubiriramo abagiye abazakurikira kino kiganiro kugira ngo bamenye ibyo turi kuganiraho nkaba nabanyuriramo mu ncamake ibyabanjirije kino kiganiro tugiye gukomeza nkaba nababwira ko uyu Ildefonsi Nizeyimana turi kuganiraho ari umunyarwanda wavukiye muri komine Mutura mu cyari prefecture ya Gisenyi akaba ari umwe mu babaye mu baraba ofisiye b'ingabo z'u Rwanda bitaga FAR hanyuma twa twarabonye ko yinjiye mu ishuri rukuru rya gisirikare muri 1983 akari sohokamo mu 1987 afite ipeti rya suriyetona hanyuma imirimo ye ya mbere akaba yaratubwiye ko yayikoze mu ishuri rya ESO Butare Ecole de Sous-Officier akaba ariho yakunze gukorera imirimo ye abikora nk'umwarimu muri iryo shuri ariko hakaba hari n'indi mirimo yagiye akora mu bashinzwe umutekano tukaba twarabonye ko Ildefonsi Nizeyimana hari ibyo yatubwiye ko yabanye n'umwe mu bari bayoboye icyo kigo wari Colonel Gatsinzi Marcel waje kuba generali ugice rero duherukamo tukaba duheruka muri twahereye muri cya gice cyo ku itariki esheshatu mata 1994 ubwo indege ya Perezida Habyarimana yahanurwaga ikamuhitana ari kumwe na Perezida w'u Burundi Cyprien Ntaryamira kapiteni Nizeyimana Ildefonsi akaba yaratubwiye ko uwari umuyobozi we Gatsinzi Marcel yahamagajwe i Kigali muri Etat Major akajya kuba chef d'Etat Major hanyuma agasiga ashyizeho imirimo yagombaga gukorwa muri icyo gice cya Butare yari ayoboye ndetse icyo gice iryo shuri yari ayoboye rya ESO n'akarere akaba yatubwiye ko ubuyobozi basigiwe Lieutenant Colonel niba nibuka neza niba ari Lieutenant Mutarisisi Muvunyi cyangwa yaba ari kapiteni ubwo simbyibuka neza barambabarira kuba yenda ntarebye neza ariko yitwa Tarisisi Muvunyi akaba ari we wamusimbuye akaba yaramusimbuye kubwo buyobozi ariko uyu nguyu Nizeyimana akaba yarakomeje gukorana n'uyu Lieutenant Colonel Tarisisi Muvunyi nkuko nari mbivuze ko ntari menye neza ipeti rye ariko Lieutenant Colonel bakaba barakomeje gukorana hariya muri iriya shuri rya ESO no mu bijyanye n'umutekano muri kano gace ka Butare ku buryo hari aho yagiye yoherezwa mu mirimo ishinzwe umutekano hari aho yatubwiye yaherekeje Prefe Jean Baptiste Habyarimana wari ugiye mu nama y'umutekano mu gihe umutekano wari wahungabanye hari abantu bari bahungiye mu byo bice bya Butare batuvutse ku Gikongoro hanyuma tukabona ko mwuko kumuherekeza yaje kubona Prefe Habyarimana yari afite imbunda yo mu bwoko bwa Uzi itarabonekaga muri arsenal y'intwaro zari zifitwe n'ingabo z'icyo gihe akaba yarabigizeho amakenga kanamubaza ati ese burya nawe uri umusirikare ariko akanga kumubwira ikigo cyari kimutunguye undi akamubwira ati reka dati natwe burya ntabwo ati ibintu byarahindutse ntabwo kiri kwa kundi ibyo ngibyo bikaba byaranavuyemo ko iyo nama irangiye hari telegramu yamugezeho yo kumukura ku mwanya w'uprefe kuko birumvikana ko byari byagaragaye ko byari byamenyekanye ko yarazwi ko atarakiri gukorana na leta yari iriho hanyuma icyakurikiyeho nanone nuko twabonye ko bijyanye n'umutekano muke wari uri mu icyo gice mu gace ka Gikongoro Perezida Sindikubwabo yatembereyeyo akaganira n'abaturage ndetse abaturage bakanamubwira ko hari abaturage ba mugenzi babo ngoko bw'abatutsi bari banahunze kubera imvururu nyine bari bafitanye hagati yabo n'abandi baturage bo mu bwoko bw'abahutu
ko hari abari bahunze bakunganye intwaro yatubwiye n'ahandi hantu izo ntwaro kuko zabonetse kuko hari aho bahanganye n'abasirikari hakagira n'ababigwamo ndumva ari aho ngaho twari twarangirije ndetse hakaba hari n'ijambo sindi ku bwabo yavugiye aho ngaho ku gikongoro abantu batanafashe neza ashimira abaturage baho ngaho uburyo bari babyitwayemo mu gucyaha abahungabanyaga umutekano ariko abantu bakaba batarabyakiriye neza bakavuga ko ngo yaba yarakanguriye abantu gukora ubwicanyi ndumva ari aho ngaho twari twagereye ibi nkaba ngira ngo mbikoze kugira ngo abaza kuzumva kino kiganiro batazavuga batese ibi biratangirira hehe birajya hehe ikindi nabibutsa nuko nyiri ubu buhamya impamvu ari twe turi kubuvuga nuko nyirabwo adahari afungiye Arusha kandi ubuhamya akaba yarabusize tukavuga tuti ubuhamya bwiwe ntabwo twaburekera gutya gusa twabubwira abantu niba hari ababuzi abafite icyo bazi igihuye n'ibyo yanditse bakazabitubwira niba hari abanyuranya nawe kandi nabyo tukabimenya nicyo turi kubikorera nkaba ngira ngo tube twakomeza noneho ikindi gice gikurikiyeho niba witeguye ubwo wambwira tugatangira okay ndumva ubu twatangira ubwo nkaba ngiye ku tukareba ukuntu cyatugeraho kuri n'abandi bakaba bagikurikira ariko ya ndumva ushobora gutangira aho rero twari twageze ndumva nabisobanuye twari twageze aho wari Perefe Habyarimana Jean Baptiste yari amaze kugirirwa icyizere gikeya bitewe n'imyitwarire yaragaragaje akaba yarashimbujwe hakaba hari inama yabaye rero ikaba yaravuye muri iriya rura rugendo rwa perezida sindi ku bwabo ariho yasimbujwe umuperefe mushya witwa Nsabimana Sylvain tukaba rero tugiye gukomeza ku gice kivuga kuva ku itariki ya 20 Mata kugeza ku ya 30 Mata 1994 kugeza kuri iyi tariki ya 20 Mata 1994 i Butare hari hakiri section ya Minwari yari iyobowe na Lieutenant Colonel Berena wo muri Togo bacumbitse muri hoteli ihuriro ya Bwana Ntaho wari Maurice yo Lieutenant Colonel Berena yakundaga kuza kundeba mureso ubwo ni nuriya Nizeyimana uri kwivuga yakundaga kuza kundeba mureso ngo afate amakuru kuri situation iri Kigali ninjye Lieutenant Colonel Muvunyi yari yashinze kujya nakira abo baminwari kuri itariki ya 20 Mata nyuma ya saa sita i Butare haje indege nini yase akarongo 130 yari ifite urusaku rwinshi ku buryo abari mu mujyi bose bayibonye cyangwa se bayumvise nyuma yaje kugwa kuri aerodrome ya Butare nuko mbona Lieutenant Colonel Berena n'abasirikari be bose mu mamodoka ane baje kundeba bansaba kubaherekeza ku kibuga cy'indege asobanurira ko iyo ndege ya se 130 ije kubatwara asaba ko tujyana n'abashoferi baza kugarura izo modoka zabo zikabikwa mureso narabaherekeje nitwaje abashoferi bane n'abasirikari bane ba escort ku kibuga cy'indege twahasanze iyo ndege hagati mu kibuga itazimije za moteri ikikijwe n'abasoda b'ababirigi hirya no hino bayirinze Lieutenant Colonel Berena yasezeyeho ambwira ko ijipe ye nigumana singira undi muntu nyiha naho za pickup eshatu avuga ko yumva zaba zikoreshwa n'izindi modoka mu kigo buriye ya ndege ya se 130 n'aba babirigi umwe
barurira indege yongeza umuriro cyane ihita ihaguruka ku kibuga itabanje kwirukanka kuri iyo piste ngiye ngaruka mureso niyo konvoi y'amamodoka ne ya minwari na jipe Mercedes nari nagiyemo kuva ubwo natangiye kugenda muri iyo jipe nisani 4x4 yera iriho inyandiko ya UN ku nzugi no hejuru niyo nanjye niyo najyanye imata ndayigumana kugeza tariki ya 17 Gicurasi 1994 naho ya jipe Mercedes ikoreshwa na Suriyetona Gakwerere wakoraga mu biro Estru na Ajida Kanyeshyamba wakoraga muri biro SD kuri iyi tariki ya 20 Mata nibwo kuri prefecture hatangiye remise reprise y'ubuyobozi no kuvuga hererekanya bubasha hagati ya prefe ucyuye igihe Habyarimana Jean Baptiste na prefe mushya Nsabimana Sylvain kuri iyi tariki nibwo major Habyara Batuma ni kompanyi y'abajandarume bahagurutse berekeza i Kigali ikigo cyatumba gisigaranwa na major gendarme usigariye n'abajandarume bake ku mugoroba wo kuri uyu munsi nibwo hatangiwe guhwihwiswa ko hari abasirikare n'abasivile binjiye mu rugo rw'umukecuru Rosalia Gicanda ngo bakahafata ibikoresho bya gisirikare n'umugabo witwa Paris Damascene wavugwaga ko yagendaga cyane ku murindi mu nkotanyi kubera za erema za eso zakoraga hanze zakoraga no mu ijuru inkuru ntiyabashije kumenyekana neza mu gitondo cyo ku tariki 21 Mata Suriyeto na Pierre Bizimana na Jdashef nta muhanga bakoreraga mu mugi bahakanaga ko ibyo batabizi ko hashobora kuba ari abaturutse muri groupe scolaire bagiye kwa Gicana icyo gihe Leto na Colonel Muvunyi avuga ko agiye gutangiza iperereza ryimbitse abo bifata akabashyikiriza parike ya Butare ngicyo gitondo 21 n'abasirikare 9 nagiye imata igikongoro gukora reconnaissance y'uburyo tuzahakirira abari kiri bagera ku 200,000 twaraye imata dukomeza ako kazi kuri 22 dutaha umugoroba tugeze mu kigo twasanze inkuru yamenyekanye ko section ya Suriyeto na Pierre Bizimana yahurujwe n'abaturanyi ba Rosalia Gicanda bakinjira iwe bakahasaka bakahabona ibikoresho bya gisirikare bagahita batwara Paris Damascene na Gicanda n'abandi bari bahari bakabajyana ahagana kadahokwa bakabarasira mu gashyamba bakabica twasanze Liyetona Colonel Muvunyi yahagaritse Suriyetona Bizimana kuri ka kazi ko gusubira mugi ariko guhana ofisiye ni procedure ifata igihe kuko habamo inyandiko nyinshi hagati y'inzego zigenga uwo ofisiye si ibyo gusa twasanze na kapiteni Kabera Tedesiasi n'abasirikare be b'abajepe bararasanye n'abantu bari bihishe mu bitaro bya Université barahazanywe na MCF Berge kuhabavurira ariko baza bafite amabunda mu bikapu byabo abo bajepe bemezaga ko abo bari inkotanyi zakomerekeye mu mirwano ku Kimihurura hagati ya batayo ya FPR na batayo jepe si ibyo gusa twasanze no muri Université Nationale y'u Rwanda abanyeshuri batari baragiye mu biruhuko basubiranyemo batangiye kwicana ndetse na Professeur Karenzi Pierre Claveri yari yaraye yicwa
ubwicanyi bwavugwaga hirya no hino mu makaritsiye y'umujyi no muri karitsiye Buye mu ijoro ryo kuwa 21 rishyira wa 22 hishwe abantu benshi bari bacumbitse kwa Bwana Superfe Nyirinkwaya na Bwana Matabaro wari wungirije prokireri Bushishi nabo bagwa muri ubwo bwicanyi ababishwe n'igitero cyarimo abambaye gisirikari n'abambaye gisivile batabashije kumenyekana no muri groupe scolaire hahise hatangira isubiranamo no muri quartier Marchazo na Ngoma batangiye gusubiranamo kandi no hanze y'umujyi byari gutyo na Save na zagihinda muyaga nk'isave ubwicanyi bwahageze tariki ya 23 Mata bwibasira abafurere b'abamariste harokoka furere provinciale Nkurunziza Pascal n'undi umwe b'abatutsi Nkurunziza Pascal n'uwo wundi birukiye kuza ku kigo cya ESO baje kunshaka kubera Nkurunziza yarazi ko mpaba yambereye diregiteri muri Humanite Scientifique ku Musanze hayoborwaga n'abamariste Doko bitanya amaso umusaza yararize nange intimba iranyuzu ambwira uko batewe nabo babisha atamenye bakica kakahava ati babarira ufashe ngere ku Kanyaru ndebe ko nakwambuka nkajya mu bigo byacu i Burundi byahuriranye nuko hari patrouille igemuriye detachement yo ku Kanyaru mbwira Premier Serija wari ugiyeyo n'abasirikari be batanu nti mukore ibishoboka byose mwambutse uyu musaza ku mupaka muveyo yambutse baramujyana bagaruka bavuga ko bamwambukije mbese habaye serwakira iteye ubwoba kuva kuri ayo matariki kugera mu mpera za Mata imiryango yari icumbikiye abatutsi yagize ibihe bibi kuko insoresore n'uruvange rw'abasuda bava hirya no hino ntibatinyaga no gushaka gutera mu ngo zacu barabigerageje iwanjye bashaka kujya kwicirayo Jera wa Beka Mukimbirija n'umugore we Antoinette n'abana babo babiri ndetse na mukuru we Rudasingwa Ronji wari wahungiye iwanjye yewe barabigerageje no kwa Koloneli Gatsinzi ahari harahungiye imiryango myinshi yaturutse ikibungo na Kigali bagerageje no gutera Musenyeri Gahamanyi aho hose bagashaka kurasana na garide bahasanze bagatinya ku ya 23 Mata nabonanye na Dr. Roni Zakaria antekerereza ukuntu mu gitondo cya tariki ya 22 yagiye kureba Superfe Nyirinkwaya yagera imbere yiwe akahasanga imirambo myinshi ariko akahavana umugore n'umwana batari bahwereye akabajyana kubavurira ku bitaro arambwira ati amutekano na muke uri ku bitaro kubera abajepe bahivuriza nta wundi muntu bashaka ati kandi sinamenya kuvangura abarwayi ndabaza Lieutenant Koloneli Muvunyi arebe icyakora iryo joro bararabishe abakozi ba MSF babiri bukeye duhuye sanga yazinze ibyo byose n'abakozi be bose mu mamodoka biyemeje kujya i Burundi ambwira ko atabasha gukomeza gukorera ahantu atabona umutekano bansezeraho baragenda uwo munsi nange nari ngiye Mata na Shiri na Munini kubonana n'abategetsi baho ngo bamenyeshe ko tugiye kuzana abantu benshi i Mata kandi ko tuzajya dukenera inkunga yabo waragiye kwirirwayo ariko turara dutashye uri uwo mugoroba iyo nzira twanyuraga ko ubwicanyi bwari bwararangiye mu matariki
ya cumi na kabiri mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kubera abatarishwe bari barahungiye kure berekeza i Burundi. Hagati aho mu makomini ya Butare na Gikongoro ba burugumesere barimo bajonjora abasore bazinjizwa mu gisoda ndetse n'abandi bazajya kwiga ibya defense civile kuko nayo yari yatanzweho amabwiriza na Minisiteri y'Ingabo. Imvururu zagendaga zifata umurego mu mujyi wose n'inkengero zawo cyane cyane aho havumburiwe ibyobo birebire hirya no hino byaje kumenyekana ko byacukuwe na antropronel Nsonera wajyaga guhisha itaka mu mashyamba rya kaminuza Arboretumu. Ibi bigahurirana n'amagambo Abatutsi bavugaga ngo mudutanzeho amasegonda make cyangwa ngo Abahutu mugira Imana ntimujya inama. Ku itariki ya 25 Mata mu kigo cya Yesu natangiye kwakira abari kiri bazanwa na ba burugumesitiri. Ku itariki ya 26 Mata najyanye kontenja ya mbere y'abasirikari imata. Nagabanyije kabiri abakadire nahawe njyana bamwe abandi basigara bakomeza kwakira abo bari kiri no kubazana progressivement imata. Mu kigo nasizemo Suriyeto na Gatsinzi Modeste wari unyungirije ari nawe wari estrua wasei mat no kuvuga centre d'instruction mat nawe yazanye kontenja ya nyuma tariki ya 30 mata 94 yasanze ndimo kwakira kontenja y'abari kiri b'abarundi bari baturutse mu Mutara baje mu mabisi 8 ya Onatracom bari bayobowe n'abaofisiye 5 b'abarundi nabo bakomereje imyitozo aho hamwe n'abacu. Kuva tariki ya mbere Gicurasi kugera tariki ya 4 Kanama 1994 nibutse ko kuva tariki ya 26 Mata 1994 nongeye kuba i Butare. Imirimo yanjye yakomereje imata muri komine Rwamiko muri prefecture ya Gikongoro aho nayoboraga ikigo cyigisha abari kiri bagombaga kujya kunganira urugamba. Nahabaye kugera tariki ya 26 Gicurasi 1994 ubwo nahawe mitasiyo yo kujya kuba SS4 wa secteri ofise Nyanza, kuba secteri operasyoneri ya Nyanza. Muri iki gihe namaze imata nagarutse Butare General Gatsinzi Marcel antumyeho ngo ngarure ya jipe Nissan ya minwari agendagamo. Abo muri minwari bari baje gushyikira za modoka enye zabo Lieutenant Colonel Berena yari yadusigiye agenda na ya ndege C-130. Iyo jipe naje kuyitanga tariki ya 17 Gicurasi itasubira nayo Toyota 4x4 diesel ya CESP ubwo ntabwo nzi icyo bisobanura. Muri iki gihe nari imata nta kintu nahamya nabonye uretse ko namenye ko ahagana tariki ya 3 Gicurasi ex prefet Habyarimana Jean Baptiste yaje gufatirwa iwe akoherezwa i Murambi aho guverinoma yakoreraga akaba ataragarutse kandi ko umugore we n'abana be b'abakobwa babiri bishwe n'abasoda b'ibicumba byabicishije imbago byagenderagaho. Ntabwo rero Habyarimana Jean Baptiste yapfiriye mu mujyi wa Butare nk'uko hari ababivuga gutyo batabizi. Ikindi nabwiwe n'urupfu rwa Bashimiki urya uri mu bishe bucyana Mariti. Bashimiki yaje gushaka guhungira i Burundi anyuze inzira ya Muyaga yaje gutangirwa n'abaturage bamwambura ibifaranga yari afite bamwicana n'umupolisi wa Shyanda
waramuherekeje ngo amurenze ibyambu byo kukanyara. Naje kumenya ko Bashimiki atarahunze ubwicanyi ahubwo ko yari atorokanye amafaranga miliyoni 8 yataba Rwanda nkuko nabibwiwe na mucuma nkiko Sirasi wayoboraga urwo ruganda rw'itabi. Yabimbwiriye Mata ahanyuze araharuhukira. Ayo mafaranga yari ayo yavanye muri livrezo y'itabi yataba Rwanda yari amaze iminsi avuye kugurisha i Bujumbura. Ikindi nabonye nibonekerwa byabaye ikibeho tariki ya 15 Gicurasi 1994 nyuma ya saa sita. Nagiyeyo hari abantu benshi baturutse hirya no hino. Aho ikibeho hari za ruine za kiliziya, ni ukuvuga kiliziya yarasenywe, hari nk'ibintu by'ibisenyuka nyine by'iyo kiliziya. Harananukaga cyane kubera imibiri y'abantu benshi bahahambwe ubuyobo rusange. Ubwicanyi bw'ikibeho bwabaye mu matariki ya 10, 11 na 12 Mata. Ni Nyiramukiza Valentine wabonekewe icyo gihe. Yasubiyemo ubutumwa bwa Bikira Mariya bwahatangiwe aho ikibeho, kuko imyaka yakurikiranye. Nyuma aza kuvuga ngo igisabo cyanjye cyaramenetse naracyakiriye. Bamwe twatashye tuzi ko icyo gisabo ari Perezida Habyarimana Juvenal. Ku itariki ya 26 Gicurasi mu gitondo nabonye Koloneli Murasampongo wari GN wa Eta Major Donald Rwandez angezeho aho nari ncumbitse mu nzu y'abashyitsi y'uruganda rw'icyayi rwa Mata. Arambaza ngo mbese sindamenya ko nahinduriwe imirimo. Ni oya, ati funga ibyawe tugende, wimuriwe muri secteur operationnel ya Nyanza, ugiye kuba SNSCAD. Nagize bwangu turagenda. Uwo munsi twahuye n'abanyeshuri ba SM mu mujyi ku Gikongoro baturutse i Nyanza muri Kristu Ruwa bimukira ku Kigeme bari kumwe na General Rusatira. Nageze i Nyanza saa 10 nsanga abo tugomba gusimbura bari mu nama. Hari Koloneli Ndenge Yinka, Koloneli Munyarugarama, Majoro Nyampame na Majoro BM Barihenda. Abagombaga gufata ubwo buyobozi bw'iyo secteur operationnel ni Lieutenant Colonel BM Gasarabwe wagomba kuba komanda, Majoro Ntamagezo. Majoro Ntamagezo cyangwa Ntamagezo byose biravugwa wari S2S3 nanjye wagomba kuba SS4. Nyuma y'umunsi umwe gusa byabaye ngombwa ko njya i Butare Mureso kwifashisha General Gatsinzi ngo atubonere ibikoresho twabasha kujya tugaburiramo abasirikari. Aho hari tariki ya 28 Gicurasi. Navuyeyo uwo mugoroba General anyemereye kubishaka akabyegeranya akabitwoherereza. Mu gutaha naguye muri ambisikade y'inyenzi zari zigaruriye igice cy'umuhanda ikavumu kuri Forge Gouvernemental. Kubera nari nkurikiranye na VW kombi ya kompanyi Trans, no kuvuga Transport, nayo yerekezaga i Kigali, byatumye nshobora gusimbuka n'abasirikari 4 twari kumwe, dusiga imodoka ho twiruka dusubira inyuma. Hagwaga imvura nyinshi. Tugeze ku gasozi hakurya y'akabande mu cyerekezo cya Nyanza, nabonye korone y'imodoka imanuka yerekeza i Butare itarageraho ambisikadiri. Natanze amategeko abo basoda 4 barasa mu kirere berekeza hejuru y'izo modoka dushaka ko bumva ko bageze ahantu habi basubira inyuma. Bamwe basubiye inyuma abandi barakomeza bagwa muri ya ambisikadiri.
naje kumenya nyuma ko ayo masasu twarashe ariyo yatumye Colonel Munyengango na Lieutenant Colonel Meziryayo batagwa muri iyo ambiscade kubera bayumvise basubira inyuma banyura umuhanda wa Nyanza Rukondo Gikongoro. Ahubwo aha niho hafatiwe umuhungu w'imfura wafe ni ukuvuga abanyakwigendera Dr. Akingeneye Emmanuel ariwe Eugene waje kwicirwa muri Ntyazo. Nibutse ko abanyakwigendera Akingeneye Emmanuel yapfanye na Perezida Habyarimana mu ndege. Twageze muri Kristu Rwa saa sita z'ijoro mpita mpamagara General Gatsinzi mubwira uko byangendekeye kandi ko babavijira kuko inyenzi zafashe umuhanda wa Makadamu ko zishobora kumanuka i Butare ku buryo bworoshye. Bukeye inkotanyi zateye umujyi wa Nyanza, nuko abari kiri twaye dufite bahunga intatane berekeza bamwe i Rukondo ya Gikongoro, abandi berekeza kuri komine Murama. Njye na Lieutenant Hategekimana Ildefonsi twihutiye kujya gutangira abo bari kiri berekeje ya Gikongoro, tubahagarikira ku biro bya komini Rukondo. Turaho nibwo twakiriye abanyururu benshi baturutse Nyanza batubwira ko prizo yakinguwe n'inkotanyi zikabahitishamo gukorana nazo cyangwa gukurikira bene wabo. Aha twibajije impamvu Colonel BM Ndenge Yinka atasize afunguje iyo prizo yari yegereye aho yakoreraga kuri kijeye. Abo banyururu bakimara gufungurwa n'inkotanyi, igice kimwe cyahise kiziyoboka, ikindi kiba aricyo twakiriye. Muri abo baziyobotse niho cya gico cy'amabandi cyasuriye Tona Koroto Bernard cyari gitegereje imanza muri APR, niho cyafatiye imbunda gikorera inkotanyi kuvuga. Ihererekana ubuyobozi bwa sekiteri operasiyoneri ya Nyanza bwabereye kuri komine Murama ku matariki ya mbere n'iya kabiri Kamena. Intambara ntiyatworoheye muri iki gice kubera inkotanyi zari zarageze mu mago hafi ya yose zihishemo. Byabaye ngombwa ko tuhava twigira inyuma tujyana centre logistique kuri komini Masango. N'umuhanda wakoreshwaga kuva Butare na Gikongoro werekeza Igitarama wari uwo kuva Gikongoro Akanyaru Rukondo Akanyaru Musange ukaza Masango ukomeza ukanyura Masango Musange ukaza Masango ugakomeza Mushubati gutyo. Naho nabonye Premier Ministre Kambanda ari kumwe na Madamu Nyiramasuhuko Ministre w'umuryango bangezeho bavuye i Butare berekeza mu Ngororero. Aha niho inite zacu zaburiye amasasu zisigara zirwanisha za grenade stream gusa. Ni nyuma y'uko ONI yari yaradufatiye ambarigo itubohera amaboko imugongo, byabaye ngombwa ko nimura Seroge, kuvuga kompanyi logistique irwankuba, naho tutatinze nongera kuyimurira kuri komine Musange naho biratugora kwimukira hafi ya sous-préfecture Kaduha. Mu ijoro ryo ku ya gatandatu Nyakanga 1994 ndaha i Musange, Lieutenant Colonel Gasarabwe yangezeho avuye ku Gikongoro ambwira ko yari ku Kigeme, ko aje acitse yanze gusinya declaration yahakorewe ihagarariwe na General Rusatira Leon Dasi na General Gatsinzi Marcel, bavuga ko bitandukanyije na FAR. Iyo declaration yasinywe n'abaofisiye 9 aribo General Rusatira, General Gatsinzi, Colonel Musonera,
Lieutenant Colonel Mugemanyi, Majoro Habyarimana Emmanuel, Majoro Ndamage wari umugore, Majoro Rwabukwisi, Majoro Ndamage w'umugabo na Majoro Ije Habyarabatuma. Ahikaduha niho nasabiye permission y'iminsi ine ngo njye guhungisha famiye yanjye yari yarageze ku Kongo. Narayifashe fata inzira ya muko nerekeza Gisovu, nyura Bisesero, masanga Abafaransa barinze inkambi y'insoresore z'Abatutsi nyinshi zashoboraga kubarirwa hagati ya 700 n'igihumbi. Ngera ku Kibuye ndaharara bucya nkomeza ya Gisenyi. Ngeze muri Pfunda sanga mwarimu wanjye Filozofi Maniragaba baributsa n'umudamu we n'abana be bapfukamishijwe n'abagoyi bariye Karungu bafite intwaro n'amahiri. Mbasha kubasobanurira ko uwo mugabo ari profeseri ukomeye wa SM na Université Nationale y'u Rwanda, ko nanjye yanyigishije. Baramurekura we nabe basubira muri Daihatsu yabo, ndabashorera mbageza mu mujyi ku Gisenyi. Aho hari tariki ya 10 Nyakanga 1994. Nasanze Gisenyi ihagaze nabi kuko yari yuzuye impunzi kandi umwuka w'intambara wari wose. Mu ijoro ryo ku itariki 11 rishyiriye 12 haraye humvikana amasasu hirya no hino. Bukeye byabaye ngombwa ko nsubiza umuryango wanjye mu nzira ya Kibuye. Ngeze ku Kibuye nahahuriye na Lieutenant Colonel Gasarabwe ambwira ko nkimara kuvikaduha bahise babona itegeko ribabwira kuhava bakerekeza ya Cyangugu. Ubwo nakomeje urugendo nerekeza Cyangugu. Icyangugu nahasanze nyakwigendera Dr. Sidi Kubwabo n'imiryango ye. Aha tuvuze nyakwigendera kubera ko uyu yatanze ubuhamya Sidi Kubwabo atakiriho, si ukuvuga ko ikiragi ari bwo ari nyakwigendera. Nanahasanze Madame Nyiramasuko Paulina n'abandi bahise bambuka umupaka ku itariki ya 17 Nyakanga. Abasirikari banyuraga kuri Rusizi ya kabiri bakajya Ipanzi Bukavu. Njye nasigaye ncumbitse muri home y'ababikira ba Sevens. Nagombaga kuvuza umudamu wanjye wari ufite menace d'avorto. Nagize amahirwe yitabwaho n'abaganga b'Abafaransa bakoreraga kuri Stade Kamarampaka naho mu ba Sevens. Mu batwitagaho harimo na Omonie Dirk wa Operasiyo Tripaz. Yakundaga kuza kutureba aho twari ducumbitse. Naje kugira isanganya tariki ya 3 Kanama saa 7 nagiye kubona mbona iperoto yuzuye y'Abafaransa isesekaye aho nari ncumbitse irahasaka cyane. Iramfata inyandika amapingu inyuriza imodoka injyana Kamembe aho Kije ya Turukwaze yari. Jenerali Kabirigi na Majoro Nyampambi bagerageje kuza kumbohoza birabananira. Ndaho ku kibuga i Kamembe nabashije kubona helikopteri Puma yatwaraga abantu bavaga muri Kave kuri Buyikigo ahagana mu mujyi ikagaruka yerekeza mu gihugu hagati hashira nk'iminota itanu ikagaruka igafata abandi. Yakoze turu eshatu ndebe. Muri turu ya 3 muburiye nabonyemo uwitwa Habimana Jacques wa wundi wanyanditseho mu isibo navuze haruguru. Nagize Imana mbonomoniye Dirke angezeho ambaza uko byangendekeye mubwira ko ntazi impamvu nafashwe. Ajya kubaza Lieutenant Colonel Hogan wari komanda w'iyo operasiyo turi kwaza aho cyangwa. Nyuma saa moya z'umugoroba
nahamagajwe na Lieutenant Colonel Hogard ambwira ko banyibesheho ko andekuye ngo bari ba ngo bari bamubwiye ko mfite umugambi wo kwica umuriyeto na wabo wakoraga ku kiraro hafi ya Hotel d'Irak yampaye jipe ansubiza ku icumbi ryanjye kuri Home Service. Bukeye ku itariki ya kane Kanama nafashe icyemezo cyo kwambuka nerekeza Bukavu. Nyuma gato naje guhurira na Habimana Jacques ahitwa Bagirwa. Mubaza ibya ya helikopteri yabatwaye ndebe. Ambwira ko abo yatwaraga bari Abahutu babaga bafashwe mu mukwabu wa nijoro mu mujyi Kamembe. Yambwiye ko yabagejeje hejuru ya Nyungwe bagakingura bakabajugunya hasi. We yashoboye kuramirwa n'ibigozi by'ishyamba rya Nyungwe. Nyuma ashakisha inzira umugezi Cyangugu wabone uko ahungira i Bukavu. Ati nabonye ukuboko kw'Imana. Tugeze rero ku mwanzi. Mwanzi uravuga icyo mbona cyateye ubwicanyi mu mujyi wa Butare. Icya mbere yise A mu kuvuga impamvu za kure. Uko Butare yari isanzwe izwi nuko yarimo Abatutsi benshi ariko babashije kwivanga n'Abahutu, kuvuga insertion sociale parfaite. Abahutu n'Abatutsi barashyingiranaga, bahanaga inka, basangiraga byose. Ariko ubwicanyi bwabaga i Burundi bwakomeje kwinjiza mu Banyabutare mwuka mubi kubera impunzi z'Abahutu zahoraga zisukiranya mu makomini ya Butare. Twibuke ko Butare yabagamo inkambi z'impunzi z'Abarundi zirenze eshatu ziyongera ku Barundi benshi babaga mu mujyi wa Butare. Akongera akavuga ati ibyabaye intega n'amaranga bikajya bibonwa n'abaturage b'amakomini ahana imipaka n'u Burundi byatumye umwuka mubi hagati y'Abahutu n'Abatutsi muri Butare wiyongera cyane. Za kajugujugu z'intwaza ngabo z'u Burundi zirasa Abahutu zaragaragara. Abahutu bahunga bagwa mu ruzi rw'Akanyaru byaragaragara. Imirambo mu ruzi rw'Akanyaru yaragaragara. Akongera akavuga ati ku itariki ya 21 Ukwakira 1993 yicwa nabi cyane rya perezida wa mbere wari watowe i Burundi ya tariki ya 24 Kamena 1993 akicanwa n'abandi Barundi bari batahutse iwabo bavuye i Butare. Yazuye umwuka mu budasanzwe hagati y'Abahutu n'Abatutsi muri prefecture ya Butare. Abenshi muri bo bishwe bari bazwi neza ni Butare. Abahunze icyo gihe bagaruka bazanye inkuru z'ubwo bwicanyi budasanzwe zavugaga ko na Paul Kagame yaraburimo. Akongera akavuga ati kuva intambara yatera tariki ya mbere Ukwakira 1999 ndetse na mbere yaho gato havugwaga igenda ry'insoresore z'Abatutsi bavaga mu miryango mu makomini ya Butare bakajya kwitoza ibya gisirikari i Buganda bikaba bibi cyane iyo nyuma bagarukaga ku misozi bakomotseho i Buganda mu Nkotanyi. Bikaba bibi cyane iyo nyuma bagarukaga ku misozi bakomotseho nyuma y'iyo myitozo. Akongera akavuga ati kuva intambara yatera imvugo mbi y'ubwishongozi yakomeje kuranga Abatutsi bamwe na bamwe. Urugero nko kuvuga ngo izacu z'amarere izikomwe imbere. Kubwira abaturanyi ko mwebwe mufite ingabo zanyu bifite icyo byasigaga mu mitima y'ababibwirwa. Akongera ati igitero cyo ku itariki ya mbere z'Ukwakira 1999 cyashyize umukangi hagati y'abaturage. Haboneka abashyigikiye leta n'abandi bashyigikiye abateye igihugu, bikagaragarira no muri za recrutement mu ngabo aho abasore bamwe bemeraga
bakajya mu ngabo za FAR abandi bakajya kwigishirizwa mu nyenzi nkotanyi hanze y'igihugu. Ibi kandi ni nako byajyanaga n'imisanzu inyuranye yatangwaga kuri ubwo buryo. Abatutsi bakagurisha inka bakohereza imisanzu mu nyenzi nkotanyi. Akongera ati strategy ya FPR inkotanyi yo gukwirakwiza abacengezi bayo n'imbunda n'amasasu na grenade mu makomine ya Butare bimwe byafatwaga bikaba gihamya ko izo ntwaro n'abantu nkabo bihishe mu batu bihishe mu baturage. None hakaza noneho kuri B avuga ati noneho impamvu za hasi. Icya mbere akavuga ati inkuru y'ihanurwa ry'indege rya Perezida Habyarimana n'urupfu rwe byongereye umwuka muri mu baturage ariko nta bwicanyi byazanye kwikubitira. Uru rupfu rwakurikiwe n'agahinda kuri bamwe n'ibyishimo ku bandi ndetse abishongoraga ntibatinze kujya babivuga ngo ku mwami w'abahutu atanze baragaragara. Akongera akavuga ati kumva ko inyenzi inkotanyi zarenze ku masezerano y'amahoro ya Arusha zikubura imirwano mu turere twaberagamo imirwano hiyongereyeho n'umujyi wa Kigali byatumye icyizere cy'amahoro kiyoyoka mu bantu. Ni nako imvugo ngo iz'amarere zasonze mbere mu bwishongozi buhanitse yateye ubwoba kuganisha ku bwihebe bw'abantu. Uruhuri rw'impunzi rwisukiranyije i Butare rwateye ubwoba budasanzwe mu bantu. Butare niyo yabaye havre de securite yakomeje kwakira impunzi ziva imihanda yose. Mwumve inkuru n'impuha n'ibikurukuru byaherekezaga uru ruhuri rw'abantu mu mujyi wa Butare. Agakomeza avuga ati inzara mu bantu. Butare ubwayo yari isanga mu nzara. Birumvikana ko izi impunzi nyinshi zatumye inzara yikuba nka gatatu mu mujyi. Icyakurikiyeho ni agatima karehareha ko gushaka gusahura ibiribwa n'ibindi bikenerwa mu maduka. Ubuyobozi bwa gisivile bwageze aho bugira intege nkeya kubera ibibazo byinshi by'inzara cyane cyane no kugera abo bantu bimbazanyamoko bahahuriye ndetse barimo n'aba infiltre b'inyenzi. Akongera akavuga ati abasirikari baturutse mu bigo binyuranye by'i Kigali babaye benshi mu mujyi wa Butare. Ni nako n'abadeseriteri b'abasirikari n'abajandarumye bari benshi mu mujyi no mu nkengero zabo, bityo abambaye imyenda ya gisirikari bari mbaye. Habura koordinasiyo mu buyobozi izo ngabo nyinshi ako kageni. Iki kibazo cya manque de coordination mu buyobozi bw'ingabo zari mu mujyi wa Butare cyatumye amategeko n'amabwiriza ajya aba imfabusa. Bibutse ko hari eso Grupo Matumba, Kangoma, Hôpital Militaire de Kanombe, Compagnie Medicale, Elema de Bataillon GP, Elema de la compagnie de transmission CI transmission. Akongera akavuga ati kontrole iruhanyije y'abasirikari bakoreraga hanze y'ikigo cya ESO ababaga kuri za detasho kuri za baraje bashinzwe kureba niba inkotanyi zitarinjiye mu mujyi. Abarindaga imiryango y'aba ofisiye muri karitsiye residentielle ya Buye, abari bashinzwe kubuza isahurwa ry'umujyi n'aba PM bahigaga abadeseriteri n'aba irekiriye bagarije marate mu bitaro bya Université Nationale. Umwuka mubi waturutse ku rupfu rw'abajandarume babiri biciwe icyahinda bishwe n'impunzi z'abatutsi baturutse ku Gikongo. Izi mpunzi zahishe imirambo yabo n'imbunda zabo. Ibi byatumye abajandarume ba Grupo Matumba baraka birenze urugero ndetse kubera negosiyasiyo za Perefe Habyarimana Jean Baptiste zananiranye icyahinda tariki ya 17/5/1994 Grupo Matumba yohereje abajandarume n'imbunda zabo bajya kurwanya abo
ba insivike ngo babambure iyo mirambo n'imbunda zabo aho hari tariki ya 18 na 19 mata 1994 mu mugi harimo abantu benshi berekeje abantu benshi barekereze bafite umutima wo kwihorera byababayeho iyo batutse baba basivile baba basirikare bari bategereje icyaba imbarutso ngo birare mu bo bashaka kwihorera nge ntekereza ko ari muri urwo rwego amagambo yavuzwe na perezida Sindikubwabo Theodore mu nama yo ku ya 19 mata 1994 mu nama yo kwerekana prefe mushya yumvishwe ku buryo unyuranye abari barekereje bati amabwiriza yatanzwe kuko babise ba nyira ibinde cyangwa se ngo abo bitwaje intwaro mu badukize kuva tariki ya 25/1994 ibintu byahindutse byarahindutse hatangira ubwicanyi hirya no hino uba mubi cyane kubera ukuntu abantu bari benshi mu mujyi wose kandi byakubitiye rimwe ku ya 21/1994 ku buryo nta na hamwe hatavugwaga ubwicanyi bityo kuba ubuyobozi bwa prefectura n'umujyi n'inzego z'umutekano byatabara irananirana bikurikira byabaye ngombwa ko guverinoma imanuka gukoresha amanama ya pacification ariko bibi by'ubusa akangiza avuga ati ngibyo iby'ibutare sinemeranywa n'abavuga ko perezida Sindikubwabo yatanze amabwiriza yo kwica abatutsi keretse utazi imiryango yari gutanga amategeko se yo kwikora mu sinemeranya n'abavuga ko hatanzwe amategeko cyangwa amabwiriza yo kwica abantu kandi abavuga batyo nta gihamya bagenderaho uretse ibitekerezo bigirira mu mitwe yabo ubwicanyi bw'ibutare nta rweguru nuru rwabuteguye na gato iyo biba gutyo ntibuba bwarategereje kuba nyuma y'ibyumweru bibiri ahandi utangiye iyo abasirikare bari basanzwe ibutare bashaka kwicana rugikubita nta wari kubasha kubatangira ubuhamya rero bukaba burangiriye ahangaha akabavuga ati nge Nizeyimana Idefonse urakoze cyane bwana Munyankindi Tarisisi ndatekereza ko hari byinshi byinshi tumenye twumvise noneho akaba hari nk'abantu baba bava mu karere ka Butare ababaye mu karere k'Ibutare bazi uko ibintu byagenze cyangwa se hari ibyo babonyemo ariko ahangaha icyo nshatse kuvuga ni iki nuko nkurikije wenda nta commentaire nyinshi cha kubivugaho ariko nkurikije uko abantu batubwiraga muri commentaire barimo batubwira hariho nuwavuze ati ese ko atavuze uko yishe buretse mbirebe kugira ngo nsome ibyo yanditse ntamuvugire ibyo atavuze iyo za commentaire zagiye zinkoraho aravuga ati ko mutavuze ko prefe Habyarimana Jean Baptiste yari umututsi bisobanuye neza bimwe by'uwo mwuka wari Butare iyo ni commentaire y'umuntu urashaka ko aje nyivugaho ndagira ngo commentaire nyo ngiyo ugira icyo uyivugaho ubihuze nibyanditswe ati kuki mutabivuze ariko turasoma ibyanditswe ntabwo tujya ngo tuvuge ibitanditswe nibyo twasomye nibyo twasanze mu buhamya kandi ntacyo tugomba kubuhinduraho commentaire twakora kandi nazo nitwe zangaje ntabwo zangaje Idefonse Nizeyimana bishatse kuvuga ko umuntu ashobora kuvuga uko atekereza ibintu nk'uko yatanze iriya commentaire
uwo muntu nibazi Habyarimana Jean Baptiste ko ari umututsi kuba yabivuga nta ni byiza nabyo kuko ni amakuru ariko nkaba nakwibutsa ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwarimo amoko yose nubwo yenda bitari umubare ungana ariko amoko yose yabonekaga mu buyobozi ikindi kigaragara uretse ko yenda ko navuga ko Habyarimana Jean Baptiste yari umututsi nabyo kuba yabivuga si ikibazo yenda icyo ashaka gutekereza ndacyumva kandi nta utagitekerezaho nuko Habyarimana no kuba yaravanwe kuri uriya mwanya hari abashobora kubivuga bati buriya no kwari umututsi ariko nabyo niyo babivuga yenda nabwo ntibabibeshye ariko twibutse ko uriya mutangabuhamya avuga imyitwarire yerekana ukuntu yari afite imbunda itarabaga mu mbunda zari zifitwe n'abasirikare yerekana n'uburyo n'amagambo yamubwiye kiragiye yaramubajije ati iyo mbunda burya nanjye muri abasirikare ese burya nawe yaramubajije ati burya nawe uzi kurashisha imbunda ati ibintu biriya rero biriya rero tubihuje n'ubuhamya nk'iyo kamantere y'uwo ngo umuntu yayivugaho birahura n'ibisobanura mu buryo duhari ko yatubwiye ko no muri konkrize yarabivuze muri konkrize yatanze arabyerekana akerekana ko hari ibutare hari hatuwe n'abantu bavanze abahutu n'abatutsi ko bari barivanze ku buryo bugaragara kandi barashyingiranye kandi barahuje rwose ku buryo amaraso yaramwe nta n'ibibazo bafitanye ariko hari ahandi agenda dusobanura akaduha izindi mpamvu zinumvikana umuntu yakumva utazumva yenda n'uwaba yirengagije ibyariho muri kiragi keretse yenda watubwira ko biriya bintu avuga bitabaye ariko nge nemeza ko biriya avuga ntabyo yahimbye kuko ibintu byose biragaragara kugaragaza ko hari uruhurirane rw'abantu bavuye mu bice byose ko harimo abasirikare bari bavuye mu bindi bice by'urugamba kandi bamwe harimo n'abadeseriteri harimo abafite ibikomere by'ibyo babonye byabaye kubabo harimo abarundi bari hariya bari basanzwe bafitanye umwuka mubi n'abatutsi byinshi cyane arabivuga kandi koko ni ibintu bifite ishingiro n'ibigaragarira kandi amakuru ntago ari twe tuyafite gusa cyangwa nta n'ubwo ari n'uru yafite gusa ko hari abasore b'abatutsi bari baravuye hariya bakajya muri FPR birahari ibyo birazwi ntawe utabitangira ubuhamya banyuraga i Burundi ikindi yongeraho ni uko Kagame yagize uruhare mu iyicwa rya Ndadaye ibyo nabyo biravugwa ntabwo ari uriya urihimbye noneho rero kuba rero Habyarimana yaba ari umututsi nawe akaba yanashyigikira nyine inkotanyi nk'uko abandi bari bashyigikiye kandi nanone nabyongereho ko Habyarimana kuba umututsi atari byo byatuma ashyigikira FPR hari n'abandi b'abahutu bari bashyigikiye FPR uretse ko yenda hari mu bwicanyi buvugwa havugwa ko ari abatutsi bishwe akavuga jenoside yakorewe abatutsi ntabwo ari byo n'abahutu babiguyemo hari abahutu bari bashyigikiye inkotanyi hari n'abakekwaga ko bazishyigikiye abo ngabo nabo ntabwo jenoside yigeze barebera izuba nuko harimo wenda kugoreka amateka ntibavuga ko ibintu byagenze abantu hariya muri kiriya gice cya Butare mu bice by'amajyepfo twibukiranye ko bari no muri opozisiyo bari abantu bari mu mashyaka ya opozisiyo batavugaga rumwe n'ubutegetsi byumvikane neza ko abenshi babarwaga nk'abashyigikiye inkotanyi ntabwo rero hariya hishwe abatutsi gusa hishwe n'abahutu byongere ko nariya muri kiriya gice nk'uko yabivuze uretse ko yenda atabivuze nanjye byongereho hari abantu benshi kubera kwivanga kw'amoko bashakana babyarana hari abantu benshi cyane b'abahutu kandi basaga nk'abatutsi bitiranyijwe n'abatutsi bakicwa muri urwo rwego bivugwa ko hari ahantu hishwe abantu b'amoko yose ntabwo icyari kigenderewe kwari ukwica umututsi gusa hitwaga abantu kubera ko bari bashyigikiye inkotanyi kandi izo nkotanyi nyine icyo bazihuraga abantu bose barakizi ko zari zamaze kwica perezida zari zamaze guteza umwuka mubi zubuye imirwano bari bumva ko uwo mwuka kuba abantu bawugira ntabwo ari ibitangaza ndumva ari icyo nabivugaho ariko tumushimiye kuba yaratanze komanteri ye ntabwo rwose ibyo ngibyo ntabwo twabimugayira buri wese aba afite uburyo areba ibintu
Yani byiza rwose kuba unakivuzeho nubwo avuga ngo tuvuge ko yari umututsi cyangwa se nyirubwite nyirubuhamya avuge ko ari umututsi mu byo yavuze mu bintu byose yavuze ntabwo yigeze avuga umuntu amuvuga nk'umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umutwa yavugaga umuntu nibyo yakoze noneho reka mbonereho nsuhuze Esperance warakoze kuri message zawe turagushimiye cyane Ange Teteli Manzi Josephine nawe kandi turagushimiye ni Josephine Mukantagara hari na Nolan MC Kane nawe yadusigiye ubutumwa hari Freddy Mugasa Josephine yaragarutse oh Samora Macher akabaho na Kizito Migo Esperance nawe yongeye kugira icyo avuga ariko turashimira nubundi witwa Christine Mukama noneho muri izi message bose batanze ndabashimira cyane reka mbonereho mbwire ndetse mpe ubutumire witwa Ange Teteri niba bishoboka ashobora kudukontakta akatwandikira kuri email cyangwa se akaza muri commentaire cyangwa se akazaduhamagara kugira ngo tuzagirane ikiganiro muri message ye aravuga ati uwo ni Ange Teteri Manzi ati yatumariye abacu yicishije Gicanda yicishije Josephine n'abana umugore wa prefet Habyarimana Jean Baptiste aramushinje ku mugaragaro kandi umugabo mu byo avuze mu buhamya tanze adusobanuriye ukuntu Gicanda nuri ya muntu wariwe bafashwe kubera ko ngo hari ibikoresho bya gisirikare basanzeyo anavuga ko uwaruyoboye ingabo yashakishaga abantu bagiyeyo ariko baza kuboneka anavuga ukuntu yavuye muri misiyo bamubwira ko abari bagiye kwa Gicanda ari atanga amazina yabo anavuga ko uwitwa Gicanda n'uwo muntu basanze iwe kubera ko basanganye ibikoresho ngo babajyanye mu gashamba barabica ariko ubwo nawe ayo namakuru yahawe ubwo rero Ange Teteri wowe utubwira uti yatumariye abacu n'ukubizi turifuza ko rwose umunezero uba mu mutima wa buri muntu ibyo uvuga niba ubihagazeho uzaze tuguhe ikiganiro ubizusobanurire undi muntu nshobora kuvugaho abandi bo baravuga ati ibyo bintu rwose birumvikana kandi ukuri kuratinda ntiguhera ariko boneri mbabarira gatongira icyo mvuga kugo kwiyo komantere y'uwo Teteri yego kubera ko ahangaha ibya Gicanda nizeye imana yabivuze uwo nguwo yaratanze iyo komantere yari kuba byize yaba yaratubwiye verisiyo yari afite tutari twabigeraho tukareba kuko urabona ko Nizeyimana nyine yavuze uko byagenze avuga ko byabaye adahari iyaza kuba yaza kumugaba akaba yaratubwiye ati byagenze gutya twari kubona aho duhera kuko yaratari yumva uko byagenze ikindi nakongeraho kuri komantere nuko hari ibintu byo guhimba ubuhamya bibaho byagiye bigaragara no mu nkiko za Arusha urupfu rwa Gicanda barurega abantu benshi cyane uwo nguwo uri kumva ko ari kurushyira kuri Nizeyimana iri defense ariko njyewe nzi ko hari abandi barushyiraho kandi hari abandi bantu nzi barushyizeho kandi batari Nizeyimana hari umwofisiye ntari kwibuka neza bamuvuzemo hariya ndakeka ari yari ntuza yari komanda w'ikigo cya Kangoma witwa Hategeka Imana ni defense nawe yari lieutenant nawe ararusha kandi nawe urwo rupfu ararureka kandi ntabwo yari kumwe n'uriya Nizeyimana kubera iki rero aho ngo wavuga ati ni Nizeyimana abikoze abandi bakavuga bati ni Hategeka Imana iri defense keretse niba yenda hari uko bahuje ayo mazina ya iri defense ni simbizi impamvu uri guhura ariko sabo ngabo babiri gusa hari nabandi njya gusanga bakavuga ngo Gicanda ukibaza Gicanda yishwe n'abantu bangahe ibi rero ntabwo turi hano kugira ngo ducure banza ariko mbivuze kuri commentaire ko hari abantu akenshi
batanga ubuhamya kubera inyungu zabo cyangwa se kubera amaranga mutima ariko ntabwo yubujijwe ko waba ufite ubuhamya yabuvuga tukazabukurikirana cyangwa se akazajya arusha gutanga ayo makuru kuko ndakeka ko abagiye arusha kuburana nta uhezwa kuza gutanga ubuhamya cyane cyane ko leta y'u Rwanda iborohereza ikabajyana arusha bakagenda bagatanga ubuhamya yaba byiza yaragiye akazabutanga aho kugira ngo bajye bajyana abantu batabizi niba wabizi neza koko akagenda akabutanga koko bikagaragara ko yabihagazeho atari bivugwa yenda ngo tubifate yenda ko ari impuhwe ariko rero ndamushimira nyine ko yatanze igitekerezo gusa abe yaragitanze ibyo avuga bihagazeho kandi ntabwo tumubujije tumuhaye umwanya rwose arisanga akazaza akaduha ubwo buhamya urakoze cyane bwana Munyankindi icyo nakubwira cyo nuko hari undi ntabwo nirwa mutindaho cyane we yemeye ko azaza akaduha ubuhamya kubirebana n'ukuntu yabazi Ildefonsi Nizeyimana ariko ngarutse kubijyanye n'uru rupfu rwa Gicanda umwa numwami kazi cyangwa numugabe kazi numwami kazi numwami kazi kuko yari umugore w'umwami buryo mugabe kazi ni nyina w'umwami yego aha ngaha ndagira ngo mbibutse ko hari inyandiko y'uwitwa neretse niba ntibeshye yanditse tariki ya munani yasohoye tariki ya munani z'ukwezi kwa gatanu 2016 abwira u Rwanda ngo nimuhagarike gukora propagande y'ibinyoma ishaka gushyira uwitwa Kapiteni Nizeyimana Ildefonsi mu byerekeranye n'urupfu rw'umwamikazi Gicanda inyandiko yangezeho narayibonye ariko icyo arangiza avuga ni iki ni inyandiko rwose irambuye cyane harimo nayo mafoto ya Gicanda ariko ararangiza avuga ati ndasoma igice cya nyuma igika cya nyuma gusa ati les conclusions du jugement contre le capitaine Nizeyimana contraste nettement avec l'occasion selon laquelle il a ordonné le meurtre de la reine Rosalie Gicanda. La responsabilité pénale retenue à l'encontre du capitaine Nizeyimana Ildefonsi et la participation à une entreprise criminelle commune qui aurait existé dans la ville de Butare. Mais le procureur n'a pas été capable de prouver quand, ni comment, ni où cette entreprise criminelle commune a vu le jour. De façon laxiste et abusive, les juges ont recouru à leur pouvoir discrétionnaire pour adhérer à sa théorie sans exiger aucune preuve. Uno umwanzuro w'iyi dokima bwana Emmanuel Neretse yanditse avuga ati ibyo byose barimo bavuga bashinja uyu Kapiteni Ildefonsi Nizeyimana ntabwo urukiko rwigeze rugaragaza na gato igihe imigambi yo kwica yo kugirira nabi yatangiriye aho yakorewe abayikoze ngo byerekane ko uyu Ildefonsi Nizeyimana yarabirimo ati rero urukiko ntabwo rwigeze rubyerekana na gato kugeza n'umucamanza aca urubanza rwe ntiyigeze yerekana na gato ko uyu Ildefonsi Nizeyimana yaba yaragize uruhare mu rupfu rwa Gicanda y'idokima ni dokima iri ifunguye iri mu rurimi rw'igifaransa ariko arabivuga abigarukaho rwose ubwo rero ni ukugira ngo tubwire uyu muvandimwe watanze komanteri rwose karibu niba hari ibindi we azi urukiko rutabashije kubona niba hari ibindi azi
ari abashinjacyaha cyangwa se abacamanza batabonye we akaba avuga ati uyu muntu hari ibyo bamushinja ntabwo turi mu rukiko ariko ukuri niko kuzabatura abantu urumva iyi nyandiko ubwo wenda nawe nayigusunikira niba utarayibona kugira ngo uyicishe mu amaso mu by'ukuri urabitekerezaho iki Bwana Bonero urakoze ni byiza ko hari abagize icyo babivugaho ba ntabwo neretse ibyo ngibyo yanditse ntabwo neretse ari umuntu usanzwe nuko hari ubushakashatsi yakoze hakaba hari icyo abiziho nibyo nanjye nari nahuze mu kanya kashize nkavuga nti uriya muntu wari wavuze yaza kuba yatubwiye ibimenyetso afite ko nize Imana yagize uruhare mu rupfu rwa Gicanda tutari twabisoma nubwo wenda dokima twari twayishyize ku karubanda yabibonye ariko twari tutarabisoma byibura yanatubwira ati njyewe mfite amakuru ameze gutya byabaye igihe iki n'iki urabona ko Nizeyimana we anapresiza akerekana igihe Gicanda yiciwe naho yari ari keretse yenda hari waba afite andi makuru akavuga ati Nizeyimana arabeshya kiriya gihe Gicanda yiciwe ntabwo yari ari hari ntabwo yari ari hari yavuga yari araho yenda Gicanda yaguye cyangwa se akatubwira ati Nizeyimana kiriya gihe avuga Gicanda yishwe ntabwo ari cyo aratubeshya nicyo cyo kintu nge nkeneye kumva kugira ngo umuntu amenye icyo yakuramo ariko niba hari abantu bavuga bati urubanza yaciriwe nta bimenyetso bifite bifatika ni ukuvuga ko nta na nkeke zigaragara zakuzwe kuko iyo uterekanye icyaha cyabereye niwerekane n'aho cyabereye ntutange n'ibyabona kuri icyo cyaha birumvikana ko urubanza uguciye nta sansi ruba rufite nanjye niko nabivuga Urakoze cyane bwana Tarisisi urakoze kuba udufashije kugira ngo dusobanukirwe n'iyi nyandiko y'ubuhamya bwa Kapiteni Ildefonsi Nizeyimana ndatekereza ko bigaragara ko nk'uko wenda tubona bijyana n'amarangamutima abantu baba nandikana kuba umuntu ashobora kwicara akandika kubera ko yumvise ariko atabonye ibyo nabyo ntabwo ari amakosa ariko ntekereza ko iyo abantu bamaze kumenya ukuri bakagombye gukurikiza ukuri noneho ukeneye amahoro bakayamuha uhanwa agahanwa ariko umwere nawe akaba umwere nkabangira rero ngo mbere yuko turangiza dusoza ubuhamya bwa Ildefonsi Nizeyimana kapiteni mu ngabo zahoze ari z'u Rwanda ndetse bigaragara ko yakoze akazi kanakomeye ntabwo turiho kugira ngo tumushime cyangwa ngo tumurate ariko iyo umuntu yanditse ibyo yabonye akabishyira ku karubanda ni uburyo bwo kuvuga ngo dore ibyo mvuze ubihinyuza nawe naza nibye ubwo rero nkaba mvuga nti niba hari icyo wabwira abanyarwanda baduteze amatwi ijambo ni ryawe mbere yuko dusoza bwana Munyankindi urakoze Bonere icyo nasoza mvuga ku buhamya nuko tutabereye hano kuba twasomye buno buhamya ye tukagira n'ento tubuvugaho ntabwo tubereye hano kugira ngo tugire kapiteni Nizeyimana Ildefonsi umwere ariko dushobora kumva ibyo avuga natwe tukagira icyo tubivugaho cyangwa se tukabihuza n'amakuru dufite n'abandi bafite icyo bazi cyangwa icyo bahinyuza ku buhamya bakaba bakivuga gusa icyo navuga ni uko iyo tuza kuba twaragize amahirwe igihugu kigafatwa n'abantu bazima kigafatwa n'abantu bafite gahunda yo kubaka igihugu ibi bintu by'ubuhamya nk'ubu ngubu byashoboraga kuba byafasha abantu leta yagombye kuba yarabyifashishije ikagerageza guhuza abantu bakavuga uko ibintu byagenze hanyuma hakabaho noneho gusabana imbabazi aba ubutegetsi bukunga abaturage igihugu kikubakwa aho kugira ngo habore byo guhembera imijinya no gushyamiranya abantu nkaba rero icyo nakwifuza ni uko ubuhamya abazabwumva batazumva ko
tugamije kugira igihandi kiniki tubogamiraho cyangwa twemeza ko aricyo cyari gifite ukuri ariko byibura kumva ko ibintu byari bimeze tunarebe yenda ese yaba ari twebwe twari kwitwara gute twari gukora iki ese muri kino gihe ubu buhamya twumvise bwa marira iki twabubyaza iki kugira ngo dushake kumuti ibibazo abanyarwanda bafite abambibonamo nko muri kwa kuri abantu bakeneye kumenya no kugira ngo bashobore guhura biyunge bavuge bati akahise kacu nakangaka kari kameze gutya ibyari bibi tukamenya uburyo twabisimbuka tugaharanira kuba twakora ibyiza ndetse urabona ko nko muri ya konkrizo harimo ibintu byiza cyane anabyerekana aho yerekana akavuga ati abanyarwanda barabanaga neza abahutu n'abatutsi ari muri Butare bari babanye gutya kandi koko ibyo avuga ntabeshya akanerekana n'impamvu ubwicanyi bwahageze bitinze atari uko yenda hari abaturage bari bafitanye urwango hagati yabo n'uruhurirane rwa biriya bintu byose yavuze byabari abantu birunze hariya kandi bafite situation z'intambara zitandukanye nibyo byakongeje intambara hariya bikaba rero byumvikana ko isomo twakuramo ari byo nkunze kuvuga nuko FPR iyiba yifuza ko abanyarwanda batabarwa kiriya gihe abantu bakomeje gutakamba bavuga bati nyabuna muhagarika imirwano turebe uko twakiza abaturage urabona ko no muri burabo hamya kapiteni de force Nizeyimana atweretse ukuntu hari abaofisi 9 bishyize hamwe bakavuga bati twitandukanyije n'ibi byose biri gukorwa cyane cyane nkuko abantu benshi bakunze kwivuga nabo babonaga ko yenda hari hariho uburangare bwa leta cyangwa ubutegetsi bwabo bwa buri gukora ariyo mpamvu bakoze biriye ariko nkaba nta kwibagiza ko nubwo bari yabanditse iri yabaruwa intandaro yayo yari yo kugira ngo byibura babone credibility yo kugira ngo FPR ibe yabumva noneho habe hashakwa uburyo intambara yahagarara bahagarika ubwo bwicanyi ntabwo rero byashobotse ndagira ngo nkubwire ko muri bari yaba ofisiye bose basinye kuri yabaruwa abenshi nubwo bari bayisinye ko barahunze abasigaye ndakeka uretse nkari ya colonel barita za indenge y'inka na colonel waje kuba general ya BM Habyarimana ndumva ari abo ngabo babiri bashobora kuba batarahunze uko nka gatsinzi Marcel twarahunganye tugirana ibukavu yasubiye yavuye ibukavu abandi bose barahunze baguma hanze abapfuye bagiye bagwa hanze ntabwo bigeze basubira mu nkotanyi nubwo basinye iriya baruwa ibaruwa bari bayisinye mu rwego rwo kugira ngo byibura FPR yemere kuba yaganira nabo hashakisha uburyo bwicanyi buhagarikwa ariko ntabwo byashobotse aba rero narangiriza ahangaha nshimira abazumva ubu buhamya kandi nshimira nibyo bazatwungura komanteri bazashyiraho nkuko natwe tuzikoze n'abafite ibindi bakongeraho cyangwa bafite ibyo bagorora natwe bikazadufasha kugira ngo tuzegere aho buriya buhamya bwaturutse niba hari ibindi bisobanuro dushobora kubona tube twabibona tube twabitanga nkaba mbashimiye rero barakoze kutwakira neza no kuzatwumva neza ibyo twavuze muri iki kiganiro urakoze bwana Tarisisi ku rubwo butuma bwawe utanze kandi bwiza nkaba nanjye nshimiye abanyarwanda bazakomeza gukurikira ubuhamya ariko nubundi by'umwihariko nshimira ingabo z'u Rwanda abahoze ari ingabo z'u Rwanda bagize ibikorwa by'intashyikirwa bagize ukurwana ku banyarwanda batigeze babatererana rwose turabashimiye ingabo z'u Rwanda na nubu wa mugani muracari ingabo z'u Rwanda kuko ntimwahinduye ibihugu ntabwo mwabaye abasirikare b'ibindi bihugu muzanapfa muri abasirikare b'u Rwanda rero wenda twagaya abakoze amabi ariko abagize neza rwose turabashimiye tukaba tunavuga tuti mureke gupfana umugayo kugira ngo ejo batakurenza hitaka urusyo bakugeretseho rugakomeza kuba rwarundi ukaba umwicanyi ruharwa kandi ntacyo wakoze
reka abanyarwanda bo ubwabo bazivugire bavuge bati koko ukuri nuku ahasigaye natwe tubone icyo tugenderaho tuvuga tuti ukuri naha ngaha guhagaze amateka ntashobora kwandikwa n'umuntu umwe ntabwo bishoboka mwarakoze kandi nawe watinyutse kwandika ubuhamya bwawe turagushimiye bwana Kapiteni Ildefonsi Nizeyimana ahuri imana ikomeze iguhe imbaraga kandi ikomeze kurinde iby'isi niko bigenda na Yesu baramubambye ntacyo yakoze ubwo rero urumva ko kuba mwararenganye cyangwa se n'abandi benshi barenganye nta kundi twabigenze nta n'icyo twabikoraho ariko tubashyize mu maboko y'Uwiteka kugira ngo akomeze abarindiraho muri birashoboka ko kuba mwaragiye mw'ibyo bihome mwizi nk'ayo magereza niho Imana wenda yashatse kubarindira kuko abataragezemo hari benshi basize ubuzima ku buryo bw'amanzaganya bagiye babubura ubwo rero turabashimiye kandi nk'abashimiye by'umwihariko bwana Munyanyindi Tarisisi kuba wabashiye kudufasha muri iki kiganiro kuva dutangira ubuhamya twiyemeje ko ukuri kwajyagaragara uko tubishoboye ahasigaye tukareba ko byaba umuti n'umuhamuro ku bibazo bimwe na bimwe dufite byakomeje kurangwa n'ibinyoma by'uruhererekane abantu bakomeza kutugerekaho cyangwa se bakomeza kutwinjizamo Bwana Tarisisi rero ndagushimiye ugira ibihe byiza kandi Uwiteka Imana akomeze abane nawe Murakoze nanjye ndabashimiye kuba twabanye muri kino kiganiro kandi shimiye n'abazacyumva nubwo bazacyakira ni na komantere zabo bazashyiraho murakoze ibihe byiza